Amahame. Hoya, garuka. Uri kujya he? Uri kujya he? Ese uri kujya? Ngwino, ngwino. Mwampfunguriye bantu bejo, ni ukwemererwa kujya ku ngoma ya Gihanga Ngomija, ikinyejana cyashize. Sha, imbaraga uri kuvugisha ko mbona ziruta gusaba uri gusaba. Nakuka kanyuma mo ndagakoresha cyane. Naguze ko ikinyabiziga kijya gupfa kibanza kwirukanka cyane. Ko bimeze? Mo ndapfa, wangiriye impuhwe basi nkareba niba ndi burenge isaha iri imbere ko. Kaze sha, ko mbona ukiri umujeni, nkaba mbona uri kwigira umusega, ubwo ngubwo ntuzarya abantu benshi. Amarama aracikagurika. Ah, sha, byihorere, natwe byarakomeye. Windaburiza bro, tuzanyagirwa n'imvura yanyagiye usanga mu bunyerere ubu ngubu. Man, ngiye kuyaguha, ariko kuri condition ndagukubita inshyi 10 yose yegukanye. Mbese uku ubuzima buke mfite, izo nshyi nizijya buraba bugihari? Ayiwe, yampera ubuntu, urakorerwa karindwi mu byo utunze byose. Ubundi niko byakagenze, ariko nanjye sinayatoraguye mu muhanda. Ariko nanjye ntabwo bivuze ko nyatoragura, ni wowe uyampaye, bityo rero Yewe, niyo wakurirwa mpamvu ugomba byoroshye. kuyanukira. 10 ni nyinshi, basi 5. Aya njyewe ndagira 9.5, nimba uzemera umbwire. Basi tugire 7, njye kwiramira. 8 urazemera cyangwa nigendere? Sawa, nta kibazo, deal done. Okay. Kira utaza kuvuga ngo nayakwimye. Kira cy'umunani zose. Done. Amahame yo tuzi, wowe ushaka kurya natwe biba byatugiye. Amahame, Imana, amahame. Hoya, garuka. Uri kujya he? Uri kujya he? Ese uri kujya? Ngwino.